ariko none sase kuba ikintu cyaracitse urusinga rwaje ruzamura amazi rero rwarapfurugo byarashize gihe ni ivomo rimwe usanga kuri iki kirwa cya Gihaya andi mavomo abiri ntagikora n'abagiye kuvoma hari igihe basanga ushinzwe kuvomesha adahari bigatuma bajya kuvoma mu kiyaga cya Kivu nk'uko babivuga ihana amazi yo kunywa ni ikibazo bikomeye cyane kubera ko urumva dufite ivomero rimwe mu kagari tuvoma rimwe mu kagari tuvoma ahantu hamwe gusa kandi amazi nayo hari hije umukecuru abari hano adafite amazi yo kunywa kandi nta n'igicero afite cyo kwishyura hari amazi bari baraduhaye bo harumu tera nkunga waraje aje kudutera inkunga duhivomo yari amuvoma biri rimwe ririmo hirya kumwishyura irindi rimwe na Felix ibyo ko yapfuye twabuze uburyo wenda yakongera gukoreshwa wenda kugira ngo arandi mavomo iharahara ariko yapfuye nkangahe nabiri ayandi yose yishyurwa ryonyine n'iryo rikorwa ayandi yose ntabwo akora hari giye tuhahura turi benshi turi ubucucike bukatwiriraho bamwe batayabonye cyangwa n'uyabonye nawe akayabona byatinze akaba n'igihe undi nawe yifuzaga agomba gutaha atayabonye kandi twese twari tuyakeneye ariko none sase kuba ikintu cyaracitse urusinga rwaje ruzamura amazi rero rwarapfurugo byarashize gihe ikintu cyo gukoma n'icyo cyacitse bagisubiye bakashyiramo urusinga amazi yose agomba kuza neza n'ufu bakajya kureba amazi niba amazi arimo ari mu mwanda bakayakuramo ahubwo kuva kirangije nk'imyaka yarenga nk'ingaheba nk'itatu amazi atazamukamo kigomba kuba cyaruse ariko kubera ko ipombe yapfuye atazamuka ubwo amazi arimo icyifuzo cyabo no kubakorerwa aya mavomo ku buryo nabo bajya bavoma amazi meza bamwe bakaruka kunywa amazi yo muri iki kiyaga cya Kivu kibakikije tutsadiye nyine bakatengeneza neza kugira ngo tubone amazi kuko badandufashije amazi yo ndabona ari amazi ni make ya kuri twebwe hari igihe amazi abadahari tukagira imbogamizi ariko buriya ari amazi baduhaye amavomero abiri byatworohera abaturage ba hano nyine icyo dukeneye gusa na amazi amazi yo ni make cyane twa dukwiriye tubone nk'amavomero nibura abiri cyangwa atatu kuyo duhuriye kuvomera rimwe hariya turatinda hari n'abayabona n'abandi bakayabura kuko amavomo yabashe guhagarara wenda batuvugana na bagakorwa kuko hari ababikurikirana bari hafi ngo wenda babaze bakadukurikirana bakareba ikibazo twaba dufite kugira tubone amazi yo kunywa umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije Imana ruri munyemanzi avuga ko bitarenze ukwezi kwa kabiri bazaba bakoreye amavomo y'amazi meza cyakora basaba kubungabunga ibikorwa remezo baba barahawe ntekereza ko atari ikibazo cyo kongera amazi ku Gihaya ahubwo ngira ngo nsabe n'abaturage kujya bafata mu by'ukuri ibikorwa remezo neza bahawe kuko bize ku Gihaya ntabwo hari iriya bahoro yonyine cyangwa ibyo twita na rikondo hari hakozwe na rikondo nyinshi ariko uyu munsi nk'uko bizi nyinshi bagiye bazica turimo turakorana rero n'umufatanyi w'ibikorwa wari wazidukoreye ngo agaruka dufashe dukorere metenase yazo hanyuma bongere babone amazi ariko nanabasaba nanone ko nkuko wanabibonye n'iriya nayikondo ihari yonyine ntabwo bose baza kuyivoma abenshi batemo kujya kuvoma igishanga kandi iyo nayikondo ihari itanga amazi numva rero nabasaba nk'abaturage gukomeza kumva ko amazi meza ari ariya begerejwe hanyuma natwe nk'ubuyobozi bw'akarere tugakomeza kubafasha kugira ngo ziriya nayikondo zindi zapfuye bagizemo uruhare rwo kwangiza tuzongere tuzikorere maintenance zongere zikore ntabwo nakwizeza ngo ni mu gitondo ariko ntabwo none ntabwo byarenga ukwezi kwa kabiri tutabirangije ikirwa cya Gihaya kirwa hagati mu kiyaga cya Kivu kikaba ari akagaru kwako kagizwe n'imidugudu ibiri ariyo Kinyaga na Budorozo kibarirwa ingo zirenga 200 n'abaturage barenga 200 bose bahurira ku ivomo rimwe ry'amazi meza naryo ridahora rifunguye bigatuma bahitamo kujya kuvoma amazi yo mu kiyaga cya Kivu ashobora kubatera indwara zirimo n'iz'umwanda Akiman Ernest BTN TV ku Gihaya mu karere ka Rusizi nakemera bakangurura kuko ntago ndi ikinani niba narananiranye niba nyirikaho nananiraniye noneho nce bugufi kuko ndabambonye amakosa yanjye uyu ni umubyeyi twongera nsenge Imana Tereza utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kakiru mu kagari ka Kamatamu mu mudugudu w'Itetero uri gutabaza nyuma yaho umuturanyi we ngo akomeje kumutera inzego zibanze zirebera nkuko asobanura iby'uku guterwa kwe ndi kubuzwa umutekano n'umuturanyi dufitanye ibibazo by'ubutaka arantera mu rugo nkavuza induru abaturage bakaza biruka bagatabara najya gutabaza mudugudu akanga kuntabara namutekano ntabwo bantabara nabaje babibonye babivugishije ukuri babona bazabihamya barababuza ngo ntibazabivuge n'ikimenyimenyi ejo nterwa umuyobozi w'irondo yaraje aje ibyo yakoze asiga bishyize ku murongo
noneho nyirubwite dufitanye ikibazo agarura ayo mahwa ayakubita ku nzu yanjye, abayobozi bamuhamagaye arabihakana burundu kandi yari yahageze. Ngewe mbona hakagombye gukumirirwa kugira ngo akomeze antere mu rugo, kuko nantera mu rugo nanone nahamagaye mu mutekano hari ku itariki 22 icyo gihe z'ukundi kwezi gushize. Akomeza agaragaza ibyo kuguterwa kwe ndetse akagaragaza ko ntiyatagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya, nawe yiteguye kuzirwanaho. Iya nteye kubera ko n'umuzora afite imbaraga azana n'umuhungu we witwa Muvandimwe avuga ngo n'umujepe. Noneho njyewe nkizwa no kuvuza induru kugira ngo abantu bumve yuko natewe. Iyo mvugije induru rero abaturage barahurura, ariko mutekano wa mudugudu ntabwo barinjira mu baturage ngo bababaze. Ni igiti baza bitwaje, ntabwo ndabona umuhoro cyangwa icyuma, ni igiti baza bitwaje kuko baba baje bashaka kunkubita, ariko yampitse hanze hasi mvuza induru ngo yaba ni mu ntabari mukajambaje kunkubitira iwanjye, mukajambaje kunkubitira iwanjye. Nihatagira igikorwa icyo gihe kubera ko abaje nawe yirwanirira azanye imbaraga ze, nanjye icyo gihe ntago nzemera yuko anyica kandi ndimo kubireba. None se urabona atari ko bimeze? Bamwe mu baturanyi nabo b'uyu mubyeyi batinyutse kuba baganira n'itangazamakuru badusobanurira ibyo kuguterwa kwe, gusa bakagaragaza ko inzego z'ubuyobozi arizo zitiza umurindi by'iki kibazo cyabo. Okay, murakoze. Ikibazo cy'uyu mubyeyi ikintu giteye, ararenganywa. Ikibazo urebye aho gituruka, abo bafitanye ikibazo bo bitwaza ko ari abantu bakomeye. Ikibazo yakigeza ku bayobozi ntibakikemure, urebye inzego z'umudugudu zibiri inyuma ni nk'inshuro eshatu, kuko aba mbere b'abakobwa batuye inyuma ye baramuteye. Icyo gihe yaratabaje inzego z'ubuyobozi zo hasi, nta n'umwe watabaye. Ku nshuro ya kabiri uwo mugore bafitanye ibibazo yaraje yitwaje n'umuhungu we bamuteriwe mu rugo. Icyo gihe nabwo yaratabaje, na n'umwe wamutabaye. Ahubwo iyo batabaye usanga bateza ikindi kibazo. Icyo bicingikirije na ubuyobozi. Ubuyobozi bubari inyuma, bose bw'umudugudu buramukigikiye, amaruswa rwose barayajya ku mugaragaro. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tweze tuvugana n'uyu mukajambo Vestina, ariwe bivuga ko ateranye na Nsengimana, maze adusubiza atubwira yuko Nsengimana ahubwo yakagombye gutwarwa kwigishwa indangagaciro nyarwanda. Ahubwo mwebwe ni mumuhane n'abana be. Iyo ubona umuntu w'umubyeyi ingana kuriya akurura abana ngo baze kurwana, baze kwirwa bakora akavuyo nka kariya, ahubwo mwebwe ni mumuhane, mumuhe agendere ku ndangagaciro. Nibishoboka mumujye kumutoza we n'abana, bajyane mu ntore nk'abandi bose, bamenye indangagaciro za Kinyarwanda. Amaherezo ntabwo twakwicana njye n'abandi, ntabwo nakurana. Amaherezo y'ikibazo niba yaragiye kurega mu nzego bireba, ategereje Rwanda bizabiburane. Umuntu noneho namara gushingira aha. Umuyobozi w'uyu mudugudu witetero kuri ibi bibazo bigaragazwa n'aba baturage ntabwo yigeze ahakana ko iby'iki kibazo koko cy'amakimbirane gihari, gusa agaragaza ko nyina Nsengimana yamunaniye ngo ahubwo yakagombye nawe kuba yakimurwa muri uyu mudugudu. Ntabwo aterwa n'umuntu ugira ubwo niba yanakugezeho, ariko n'umuntu ugira utuntu two gusekera mu bantu ugasanga ahubwo niwe ubuze umutekano abantu. Reba umuntu buri gihe aba afite imanzi. Ejo bambwiraga yuko ngongo haruguru bafite amakirane imbibi y'imbibi, yatemye ngo ibintu ngo abyegeka ku nzu. Noneho sinari mpari mpamagara ushinzwe irondo mu mudugudu, ndamubwira agendureyo ibyo bintu. Aramubwira ati bivane hafi y'imbibi zanyu bijyane kure. Sinzi rero arimo kuvuga ngo afite ngo baramurenga. Ubwo rimwe tuzamusabira kwimuka kuko barabangana cyane. Uzanye abantu bagiye bagirana amakimbirane birebire. Nyiransengimana na wese agaragaza ko yiteguye kuba yahanwa mu gihe byagaragazwa n'inzego z'ibanze ko yigize ikigomeke. Ngo naramunani kandi yerekane impapuro mu mudugudu, yerekane ripoti yatanze yuko yewe nananiranye mu mudugudu, yongere yerekane impapuro mfite z'abandega, nanjye nerekane izo abondega hejuru ya mudugudu. Mudugudu aramutse avuze ati wowe ufite amakosa, nk'ubu bavuga ko nananiranye ko atigeze ampagarika imbere y'abantu ngo avuga ati wowe ufite amakosa, gabanya ucishe bukeya. Wenda hari igihe umuntu atimenya ariko azwi n'abandi. Niba hari amakosa yambogeho ko atigeze ampamagara ngo anshyire mu nteko y'abantu, noneho ambwira amakosa yanjye ninumva koko ariyo nyikosore.
nabyo aravuga kuri ubu ngubu umaze kumureba ingo naramunani kandi yerekane impapuro mu mudugudu yerekane report yatanze yuko yewe nananiranye mu mudugudu Remy Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kakiru Hari mu rwego rwo kwizihiza umunsi w'intwari aho habaye irushanwa rito ryarigizwe n'amakipe agera muri ane ariyo Esperance Bonne Twahike Tourism Lova ndetse na BTN aho iri rushanwa ryari minifutu aho buri kipe ibigizwe n'abakinnyi batandatu ariko bagenda basimburana Bene Imana rero wateguye iri rushanwa agaruka ku cyo ryari rigamije ndetse n'impamvu yaryo muri rusange ubundi ubutwari ubundi mikino yose njya rugamba imikino ibamo guhangana imikino ibamo uburyo kugira ngo umuntu agere ku nsinzi ni uburyo bwiza bwo gukangurira umuntu mu mutima kugira ngo ye kuguma hamwe n'ikindi gihe cyose habaho igikorwa gihuriweho umuntu witabira umukino nk'uyu nguyu byamworera kuyitabira kandi igikorwa cy'ubutwari uko Rwanda rwifuza gutera imbere ntabwo ari gusa kurwanya intambara yo gutsinda umuntu abana amahoro habamo no kubaka habamo guhuriza hamwe igikorwa cy'umuganda igikorwa cya siporo dukora ibyo byose ni ibikorwa bihurira hamwe ituma umuntu yavuga ati igikorwa ndi gukora biragenda ni igikorwa cy'umunsi w'ubutwari aho twiga koko izo ntwari byo zakoze kandi nkeka ko atari uburwa atari kurwana gusa habamo no gusigasira iyo mahoro ndetse n'ubuzima bw'abantu abakinnye iri rushanwa bavuga ko iri rushanwa ryari ingenzi ndetse iyo habaye imikino nk'iyi biba ari umwanya mwiza wo gutanga ubutumwa ku batoya kugira ngo nabo bazaharanire kuba intwari muri rusange namwe BTN twabatumiye muraza nubwo twabatsinze ariko mwabonye ahantu heza mwabonye n'uburyo muzamwidagadura cyane cyane mu bihe bitandukanye cy'umunsi w'intwari rero iki twibutsa ni intwari zacu intwari zakoraga akazi nyuma zikagira n'igihe cyo kuruhuka zikaruhuka mu mutwe harimo gukina no mikino itandukanye n'ibindi bikorwa bitandukanye by'ubutwari kuri uyu munsi w'intwari nk'uko nabivuze ni umunsi tugomba kwishaka mu icyizere tuca amacakubira aho yava hose akagera tukumva ko twebwe abagore n'abasaza bacu dushaka kwicara tugashaka ikintu cyakomeza gutahiriza umugozi umwe tukazamura igihugu cyacu tukubaka ejo hacu hazaza National Day, I guess. For... Ni ingenzi kuzirikana amateka y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko kuzirikana intwari z'u Rwanda ubu dusoje irushanwa rito n'abaturage b'u Rwanda mu rwego rwo kuzirikana intwari z'u Rwanda ndashimira abaturage b'u Rwanda by'umwihariko aba baha Kimisagara murakoze cyane Wari uhagarariye ikipe ya BTN TV Ndahiro Valence Papi avuga ko nk'itangazamakuru ari inzira nziza yo gucishaho ubutumwa bwiza ndetse banabwira urubyiruko kugira ngo ube intwari icyo bisaba kugira ngo ejo hazaza tuzongere tubone izindi ntwari zitangira igihugu murakoze mu busanzwe mpagarariye iyamamaza bikorwa mu ruganda Nguvu Gin Limited banaduteye inkunga tubashimira ikibazo cyabayeho kuba tuje ku mwanya wa kane mu makipe ane si gitangaza uyu ni umukino wo kugira ngo duhure tumenyane twishime tunizihiza umunsi w'intwari kuko intwari zatubanjirije tuzigiraho byinshi harimo gukunda igihugu bemeye bitangira igihugu batakariza ubuzima abandi barakibohora ubutwari rero ni naha bihera kuza ku mwanya wa kane ntibiduciye intege ahubwo biduhaye imbaraga zo kugira ngo ubutaha tuzahate nitubashe kuza kuri uwo mwanya wa mbere kimwe nuko dushobora no kuzagira andi makipe natwe turushe icyo nakubwira cyo buriya abakirana ari babiri umwe abayigeza nkana ntabwo badutsinze kuko baturusha badutsinze kubera imyitozo mike ubwo rero hari intege nke tugiye kubikosora kandi abavandimwe bumvise ko bafite ibikorwa byinshi bakora bijyanye no gusura ahantu nyaburanga gusura uduce dutandukanye ka free zone gusura abaturage bafite ibibazo runaka urumva ko ari abantu dukeneye cyane mu itangazamakuru mu kuzuzanya mu rwego rwo kumenyekanisha ibyabo ndetse no mu rwego rwo kunguka umuryango ku ikubitiro umukino wahuje BTN TV na Esperance ikipe y'ikigo cya Maison de Jeune Kimisagara ikabiri no mu cyiciri cya kabiri cya shampiyona y'u Rwanda ntiyaje korohera na gato ikipe ya BTN yari imaze iminsi mike ikoze imyitozo iyitsibura ibitego bine kuri kimwe
Bon Tuharike yari imaze kunyagira ibitego bitatu ikipe yitwa Tourism Rover. BTN yari ifite icyizere kugiye nayo kwisasira iyi Tourism Rover byibura ikaba yatahana umwanya wa gatatu. Gusa byarangiye iyi Tourism Rover nayo ikubise BTN ibitego bitatu kuri bibiri. Imikino ibiri BTN TV yakinnye yinjijwe ibitego bigera muri birindwi. Byumvikana neza ko defense yajegajegaga. Esperance yatwaye iki gikombe nyuma yo gurira kuri finali n'ikipe ya Bon Twaike ikayitsinda ibitego bitatu ku busa. Ikipe ya gatatu yaje kuba Tourism Rover nka ikipe ya kane ari nayo ya nyuma iba ikipe ya BTN. Aho umuterankunga w'iri rushanwa Inguvu Gin Limited yagiye abahemba ibihembo bitandukanye. Iri rushanwa ryabaye mu rwego rwo kwizihiza umunsi w'intwari z'u Rwanda ndetse no kuziha icyubahiro. Ni inkuru ya Imana Ishimwe Pierre mu ijwi rya Jeremy Iradukunda ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.